Rwatitibe butamuti torashimyita abatofiri umuteri wuriye ruri bururindo rubanguka mwataka mu mavuba gutitibana utibike bukimura amaguru waruhu. Karukira urukerekeremensi mu cyaba cya rukara wikarakashe ku mukarana gukaranga butoryi wa rutaro. Gataruka butatu butagatifu no kwa fundi w'umufundi w'inda nini yandara nk'indabo za ndindira imana wandagaje ndimbati wateye Firidawusi ndakibaruka abanyabimana mpaganye na byarata na ribu bakabyinjiramo ama. Ati iki? Ati kiza mu mukiga yakinze cya cyumba cy'uburiri rurangwa arangurura ati mutabare ndimbati agiye gukora amahano utumva ndimbati mu kwiregura ati twarahuye ariko ntacyo twakoze. Gakoboka umutwe gakoboka amaguru wa gicucu ubu ngubu koko ihene yo kwa Karoli maje kuba niba bafate. Urambonera iki kigoryi? Ikigoryi kikurenze se kibaho? Kiriho rwose ni ikimagaza imbere n'urusatsi rubi wagira ngo ni urw'imbeba yaguye mu mazi cyangwa ingurube bakubitiye ku musigi. Twatitibe butamuti torashimyita abatofiri umuteri wuriye ruri bururindo rubanguka mwataka mu mavuba gutitibana utibike bukimura amaguru waruhu. Karukira urukerekeremensi mu cyaba cya rukara wikarakashe ku mukarana gukaranga butoryi wa rutaro. Gataruka butatu butagatifu no kwa fundi w'umufundi w'inda nini yandara nk'indabo za ndindira imana wandagaje ndimbati wateye Firidawusi ndakibaruka abanyabimana mpaganye na byarata na ribu bakabyinjiramo ama. Ati iki? Ati kiza mu mukiga yakinze cya cyumba cy'uburiri rurangwa arangurura ati mutabare ndimbati agiye gukora amahano utumva ndimbati mu kwiregura ati twarahuye ariko ntacyo twakoze. Ibyo bya ndimbati Firidawusi nawe urangura bimbwira ngo mbimaze mbirye mbinywe cyangwa mbijyane ku ishuri. Ese ubundi reka nkubaze, kuki utajya ukerezwa n'ibyawe ukajya gukerezwa n'iby'abana? Ibyo abandi nkerejwe nabyo se nibihe washyano? Ishyano niho ushyira ubupasi bw'amakara. Ibyo wavugaga byari ibya so, byari ibya mushiki wawe cyangwa byari ibya sogokuru wawe? Byari ibya ndimbati. Mupfana iki cyari bya bindi byo kwishyira imbere nk'akaguru kambaye ubusa. Oh my God. How many times will they tell you before you know that? Kwa nyina wa mbwa. Kuba kiwanjye gira. Kwa nyina wa mbwa. Vuga imbwakazi kuko nta mbwa y'umugore ibaho. Aka kanya utangiye kunzamara ijosi mbanze ndi kubana rimere nk'irya saka bakawashyano. Ari njye nawe ishyano ninde? N'ubwanwa bwa kera wagira ngo ni umwumbati uteye ku ibuye. Wabuze na senkana yo kujya kwikura ubwo bwanwa. Amanya amaze kubyimba imisatsi warakarazaho gahabwa nkakobokera. Njye narabaye agasaza narashaje nkiri umusore. Akusha ubundi ubu njye ndicuza. Oh my God. It was at this moment that he knew. Hey, ko noneho nawe utangiye kunyurira rero. Tangiye kugucyura. Utangiye kunyurira. Aha, tuzamukane. Tuzamukane. Tuzamuka tujye wa maheru ko katumva ubundi njye ndicuza kuba narakugejeje aha ngaha washyano. Ndumva nkomoka nkashakira ibyo kujya kwiga minerivare ubundi wari ugikora cyane utarajya ku ishuri. Nari kugera nawe yaguteye hano. Yaruta ko mu cyaro wajyanaga ibijumba ntabwo wagwa ku gatsi ukajyayo wagicucu. Mu cyaro ni mu cyaro, ni Kigali ni Kigali. Ngomba kujya ku ishuri njyanye yahute kandi buri kimwe cyose nyijyana. Wageze i Kigali. Wageze i Kigali amanyo yashyira inyuma. Akundi wakingutse hejuru wanshinze. Ngushinze hasi. Utanshinga hose ahubwo ndabona urubuze no kunyara. Nkunyara hose uri po uri tuwarete uri igice. Oh my God. Wambye ikikugenza ukakutumbuka ukagenda. Ntumuka se umbonyemo ifu y'ivumbi cyangwa ifu. Bwo kuvuye aha wavumbiwe. Kikaba kahereka ntisha umutwe. Waneza ayo mashu yawe ukumva icyo nkubwira nduzi ko amatwi meza yarusha inkwavu za kijyambere. Icya mbere. Si kimwe bibiri cyangwa bitatu. Ndumva biri bugere no kuri bitandatu noneho. Vuga 16 kuko kukubwira niba kubwira nzabarinda wo mu bigori cyangwa umuzamu wo ku rusengero rw'abayehova. Icyanara. Icyana wabyaye wagiriye ku biseke aho wadobye. Ariko wacana ujya ubona utari virusi. Ya sida ya Ebola cyangwa ya Covid. Oh my God. Mbona iya sida ariyo mwamu. Tabara se. Naciye bugufi muko, ngombwira. Kuva mu 2003 nkomeza kunyita umukobwa, ntabwo unyumva. Umukobwa hari icyo bitwaye? Umukobwa ni umwana w'imbeba. Jya unyita umwari kuko mbereye u Rwanda n'Abanyarwanda. Ariko se ubwo nimba naratangiye kukwita umukobwa 2003, ubu ufite imyaka ingahe ra? 21. Ntabwo uzi kubara se? Aho bwambara tujye ku ishuri. Uranjyana se? Tugende, ariko jya ureka amatiku. Genda, ndaza. Ariko nyacyo niba batubwira kujya kwiga saa 1, wowe ukaba ugeze saa 3 ukiri hano, ubwo uba wibaza. We kuhari. Nari nkurindiriye. Undindira se uri umwana w'igitambambuga wo kujyana ku ishuri? Aha, reka nigendere. Wagiye cyangwa ukabireka? Abantu wagira ngo ni ibuye bagatyaje ku icyazo ry'i Ndinda ajya ku ishuri gute nta yawurute mfite, ntabwo ari mugabo mfite ku mugani wa kakajwe. Uranyumvira ubundi wowe mba mbona nta hazaza ufite, nta h'ejo ufite, nta nyuma ufite, nta ki. Ubundi wowe uri imbwa imbere yanjye. Mva nkubwire wa kigoryi, guhera uyu munsi uryiga cyangwa urireke, ibyo ntibindeba. Sinzongera kugukobokera. Ujye wijyana cyangwa ubyora uzanarivemo amahera. Ikigoryi ni bene wanyu. Mbese niko nari mbanyuze wahagera muri wari uvuye he? Hevuye nta kazi nkora, ntabwo kazi wa gicucu. Ndakamenya se ngo bimarire icyo mva yuko mbona yahurita ujya ku ishuri? Oh my God. Aya mayawurute yanguze yavuye wa kigoryi? Uzajya ubona nirwa nirukanka nza nuhanya ngo ndi gukobokera amabyi ya ngo ni amagore. Ubundi wowe uri umugore nyabaki wa gicucu. Wese uri umugabo nyabazi. Satani. Ndi umugabo nyabakinirwa nkukobokera ngo kajye ku ishuri, karataye amashuri, kagasubizaho kakarirwa kanshingaho gutya. Wansubizagaho se nabigusabye? Utangiye kunshingaho. Narabigusabye ra. Ngaho zo uzajye wijyana noneho maze nzarebe. Kubona no gupana ngo subira ibyo kubaha kongera ngo ukuboke hariya rero. Gakoboka umutwe, gakoboka amaguru wa gicucu. Ubu ngubu koko ihene yo kwa Karoli maje kuba bafate Nkubise urushyi. Ahubwo ndagukubita n'umuhini wa nturo. Ahubwo si mbwa y'umugabo wawe ko itagiye isoni n'inkoko yanjye yibye. Kibwa unyaga kavuna umuheto n'inyicira umugabo wawe kuzajya upfumbata. Gapfumbatizwa imihini, ubona nagupfumbata. Ahubwo se wahurira n'umugabo wawe? Ku mugore wanjye ndavuna. Sibyo no kumupfumbatana, namusaba ko ari umujinya inkoko yanjye wanyibye. Jesus! Ọlọ́run ọba gbà. Are you playing? What type of playing is this? Singuyu ngamusome nguhenyo. Ariko wagahinda uzi ko wagira ngo nyigira ku nkunda. Ubundi wigize ikiburi iki? Wanzanira igitero, wanzanira imatero, none nanjye uranyanze. Ese ubundi ko numva wagira ngo kugukunda ni itegeko? Urabona ukuntu uje agahanga wagakambije, ukagira ngo kuzakambisha agahanga kwawe hari ikintu. Ntacyo mbona nakuze ngo nkwereke ko ngukunda mu bebe. Nuse- Ariko njyewe mbabara ukuntu uba nabi. Igisiga nuko nzafata ibuye urwo rusoro rwawe nkarwangiza. Ariko wibonyemo iki? Wibonyemo Shadibu, wibonyemo Katibashabe, wibonyemo ibiki? Wabonaga abantu bose arabafasha, arabakatira, bagize zeru. Wowe uri iki? Ibigaragara gasaba kuba katari n'isugi. Ese wa mbwa we, nkubaze, ushingiyeho uvuga ko nari isugi? Naryamanye nawe, naryamanye na papa wawe, naryamanye na bakuru bawe. Ushingiyeho uvumvura ko nari isugi? Umva nkubwira wa mbwa kazu. Kwa jina la Yesu. Kari kamereye. Ngombwa no wesike to no way. Bisobanuye iki se? Ntaho guhungira ahantu. Oh my Baby. God.